Mwaramutse neza, Yesu ashimwe. Turi hano kuri Gusenga by Mama Ebenezer. Ndabasuhuje buri wese n'igihugu aherereyemo. Shalom, shalom mwese. Ndabasuhuje. Ngewe wumva kuri mikro ndi Mama Ebenezer. Karibu dusenge, dushyire Yesu hejuru. Amen. Eka turamye Imana, dushyire Data wa twese hejuru, dushyire Yesu hejuru. Twamamaza imbaraga z'umwuka wera w'Imana. Amen. Hallelujah. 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 Hallelujah, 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 Mwami wanjye, hallelujah, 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 hallelujah. Haleluya mu isi no mu ijuru. Haleluya kuri uyu munsi. Haleluya turi amahoro. Haleluya ko twababariwe. Haleluya ko twacunguwe. Haleluya mu mibereho yacu. Haleluya mu kirere cyacu. Haleluya ku Mana Data yaturemye. Haleluya kuko Imana idushubije mu mwuka duhumetse ku buntu. Haleluya turabyutse biremeye. Haleluya turakuramya Mana, turagusingiza. Akira haleluya zacu z'amashimwe, akira haleluya zacu z'ibisingizo, akira haleluya tuguhimbaza, akira haleluya ni wubahwe, akira haleluya ni wamamare, akira izi haleluya zivuye mu mitima yacu ishima, akira izi haleluya zivuye ibwina mu mitima yacu zo kukuramya, akira izi haleluya zivuye ibwina mu mitima yacu z'ibisingizo, akira izi haleluya zivuyeyo indani mu mitima yacu Yesu, kuko ukubonye Yesu aba yabonye Data. Akira haleluya Yesu ko waduhaye umwuka wera. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwami ushimwe, icyubahiro kibi cyawe, izina ryawe ni ryamamare. Haleluya, bimenyekane ko Kristo ari umwami, bimenyekane ko umwuka wera ari umufasha kandi ari imbaraga zidukorera zigasohoza icyo Imana ishaka mu buzima bwacu. Haleluya, umwami ashimwe. Amen. Reka dusome Zaburi ya 57 umurongo wa 3. Haravuga ngo ndatakira Imana Isumbabyose, Imana inkorera byose. Imana inkorera byose. Ndatakira Imana Isumbabyose, Imana inkorera byose. Amen. Ndatakira Imana Isumbabyose, Imana inkorera byose. Haleluya. Reka dusenge. Hari icyo ushaka gutakiraho Imana, taka. Ni Imana yumva gusenga. Hari icyo ushaka kubwira Imana, fungura umunwa usenge. Fungura umunwa usingize Imana. Fungura umunwa uramye Imana. Fungura umunwa ushyire Yesu hejuru. Fungura umunwa utake. Ni igihe cyo gutaka, utakira Imana. Iki ni igitondo cyo guhendahenda Imana, cyo gutakira Imana. Niyo dutakira tukayibwira byose. Mwami Yesu turagushimiye, tubanje kugushima. Wumve ko tugushima, wakire kuramya kwacu, wakire ibisingizo byacu. Haleluya. Wakira amashimwe aribwina mu mitima yacu. Ibyo turi kuvugisha umuntu ubyakire, tugushime. Biri mu mitima yacu by'amashimwe ubyakire Mwami. Ku byo wakoze ni iby'imbaraga, uduhaye kubaho. Uravuze ngo tubeho kandi tubayeho. Uduhaye umwuka guhumeka ku buntu. Ni byinshi wakoze Mwami, turagushimiye. Igitondo turatatse wumve gutaka kw'abantu bawe Mwami. Buri wese uko agutakira Mwami, wumva gutaka kwacu Mwami. Ayiwe turatatse
turatatse nta handi dutakiye uretse imbere yawe, nta wundi dutakiye uretse wowe, nta wundi dutakiye ngo turengerwe uretse wowe, nta wundi dutakiye uyu munsi ngo dusubizwe uretse wowe, nta wundi dutakiye ku bugingo bwacu ngo burindwe, amazina yacu arindwe, nta wundi dutakiye ngo dusubizwemo imbaraga mu bugingo, nta wundi dutakiye ngo yibuke amazina yacu, yibuke isezerano igitondo mu buntu bwawe Mwami. Turatatse ngo tugarukeho, turatatse ngo wibuke Mwami, turatatse ngo ntuceceke, turatatse ngo ushyire mu buryo, turatatse ngo witamurure, turatatse ngo uhoshe intambara, turatatse ngo tugarukeho Mwami, tugarukeho Mwami. Turagutakiye, turatatse ngo dukomereze mu buntu bwawe, ukomeze intambwe zacu Mwami, mu rugendo rw'agakiza ukomeze imibereho yacu Mwami, udukomereze mu mirimo y'amaboko yacu Mwami, udukomereze Mwami mu buzima bwacu bwa buri munsi. Turagutakiye Mwami, kuko ari wowe wumva bagutakira bose, ko ari wowe wumva ibyo dusaba, ko ari wowe bwirukiro bwacu, ko ari wowe buhungiro bwacu, ko ari wowe munyembaraga, ko ari wowe mukiza wacu, kuko ari wowe Mwami w'abami, kuko ari wowe nshuti nziza, kuko ari wowe byiringiro byanjye, kuko ari wowe utajya ubura uko ugira, kuko ari wowe ujya witamurura mu nkingi y'igicu. Ganza Mwami, singizwa Mwami, none n'ibihe bidashira. Haleluya. Urakoze kumva gutaka kwa buri wese ibyo abantu bari bugutakireho, buri wese ibyo gutakira Mwami, wumve gutaka kwacu, ko ari wowe dutakira kandi ukaba wumva gutaka kwacu. Shimwa ngo ndatakira Imana isumba byose. Turagutakiye Imana isumba byose, turagutakiye kubw'ubuzima bwacu, turagutakiye Mwami kubw'abana bacu, turagutakiye muri iki gihe kubw'abamama, turagutakiye Mwami kubw'abapapa, turagutakiye kubw'abasore n'inkumi, turagutakiye Mwami kubw'umurimo wawe Mwami. Iyo dutakiye ni byinshi imbere yawe, ariko icyo tugukundira no kuri Imana isumba byose, urabisumba byose. Haleluya. Kuri uyu munsi Mwami, uri Imana idukorera byose, udukorere, wowe ukora cyane biruta ibyo twagusabye, ukore cyane biruta ibyo twatakiyemo. Haleluya. Urakoze Mwami, uduhishe mu mababa yawe. Kuri uyu munsi turindwe, imirimo y'amaboko yacu irindwe, ibyacu byose biba amahoro. Niko tugutakiye tukwinginga Mwami, ibyo bitava kuri wowe biveho, ibitahagurukijwe n'umwuka wera w'Imana biveho, ibyo utashyizeho bitari mu mugambi wawe biveho, kubw'icyubahiro cyawe. Urakoze Kristo, ndagushimiye. Urakoze Imana nyamana, izina ryawe nirihabwe icyubahiro, izina ryawe nirisingizwe none n'ibihe bidashira. Amen.